Yakundaga kunyishengaho, unyishengaho. Nyine dutikurana biri aho, ariko ntabwo byari bihuye pe. Yakoze ibya bindi bita gutura hasi. Ni ibyo, ni nkaho kamfashe kuvuga kankabwiye niba kakiriho kari kundeba: waramemukiye, uri inshinzi, uri ikigoryi. Biramubabaje cyane, ahora abivuga. Urayambaye koko? Turebye twabibona. Wareba ute? Nibakwegereze kamera, mwegeze kamera, urayambaye. No, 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 kuko urumva ushaka kureba mu myanya urumva ushaka y'ibanga kureba y'umukobwa ibintu w'igitsina gore. by'amafuti nk'ibyo ngibyo. Umaramo iminsi Kubera ingahe? icyo uteye Noneho nkongera nkibaza, Yesu yagafashe man, abantu bose bari kumwandikira comment, ari umusitari nyine nk'uko tumuzi, noneho yaragafashe, yaragafatiye ku mbuga, ukuntu nawe, ukuntu nyine byaba bimeze. Petero, ibyo nakubwiraga dore birasohoye, karafashwe, abantu baratuzi. Yesu, nibyo koko, uzi kuri Yesu ngo Yesu dore koko karafashwe, uzi ko ari we mwana w'Imana bavuze, niwe koko. Nari narabikubwiye, nubwo twari dufite sub imwe na follow imwe, wayi narayitubuye iba miliyoni. Mwigishwa, hari umuntu watwandikiye muri comment. Aragatekereza abana b'iwacu i Masisi, Kongo we. Jewe Erdiş Teker yemeye ko maze kumva icyo amategeko icyo amategeko ategeka apereka abashyingiranywe apashimiromi apashimiromi abashyingiranywe apashimiromi nemeye nemeye nta gahato n'agahato ko ko Mshimama Rasheli umbera umugore umwe mugore tukazabana mukabazabana kuko muko twabyiyemeje baciyemeje kandi kandi dukurikije dukurikije uko eko amategeko mategeko ya repubulika kabara repubulika ya repubulika kabara ya kabara repubulika y'u Rwanda y'u Rwanda abiteganya. Abiteganya.